magingo yaga mu bice bya Karongi intare zakomeje kwigaragaza bikomeye ni mu gihe kandi uwitwa Kigo Kitangwa akomeje gukonya bw'abaganga n'abanyuko ari cyo yahindura ni mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ahakomeje kubera urugamba ndengakamere rureka bari urugamba rukomeje gufata indi ntera mu gihe Tshisekedi Tshilombo yamaze gutera umugongo inzira y'ibiganiro benshi bakavuga bati tayari intare zigiye kwigaragaza ibiro nibyo bikomeje kubera muri teritwari ya Rucuru mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru gusa kugeza ubu ubwoba bwabaye bwinshi nyuma yuko ibiri gutangazwa ndetse byamaze no kugaragara ko wazari ndo mu bicigenzura ikomeje kwivugana abaturage ijoro n'amanywa turi kuri uyu wa kabiri turi ku itariki ya 25 Kamena 2024 aho tugiye kurebera hamwe ibiri kubera ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo nshuti bavandimwe nuko twinjiye mu makuru agezweho ku gicamunsi cyo kuri uyu wa kabiri turaza kubabwira amakuru akomeye aho imirwano ikomeye ikomeje kujya mu bindi bice bitandukanye ni mu gihe kandi ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye hakomeje gucicikana amakuru avuga ko FRDC ikomeje kurunda abasirikare benshi mu bice bya Kanyabayonga aho barahiye ndetse barasizura bavuga ko badashobora gutakaza akagace kuko ariko k'ingenzi gasigaye muri teritwari ya Rucuru ni mu gihe kandi Goma bikomeje kugenda bitangazwa ko hakomeje gusesekara ndetse no kugezwa abasirikare b'uruhu rwera bari kuza gutanga umusanzu kuri FRDC uwitwa Chico Chitambwe Jerome we akaba yobotsi y'ubwarimu cyaho se kuri ngo twamwita military instruct gita aho kuri ubu ngubu yatangiye gutanga amasomo ya gisirikare harimo style zo kurwana camouflage ndetse n'izindi zitandukanye yatangiye kwigisha abasirikare gusoma makarita n'ibindi bitandukanye kugira ngo arebe ko byabasha gutanga umusaruro ku murongo wa telefone turi kumwe n'imboni zacu bwana Marish ukora ndetse na Karemba Imabre aho bagiye kutubwira byinshi kubikomeje kugenda bibera muri iki gihugu munyemerere ntangire na Tiro Marish ukora nabutubwire byinshi kuri aya makuru bwana Marish ukora ni wiriwe neza Yego gano mari shukurani twambwiye uti Karongi ibintu ntibyoroshye urugamba rwabaye imberenge abantu bakomeje kuva mu byabo duhe update bimeze gute kugeza ubu ngubo ese mu byukurangaye Karongi abaturage baracyahari cyangwa bamaze kuba bahava dore kwambwiye ko hanaguye abasirikare benshi ba FRDC kuvuga ngo mu bice bitandukanye n'ubundi bya teritwari ya Masisi ndetse na Rucuru yego hakomeje kugenda habera imirwano ikomeye mu bice bitandukanye mu makarisi atandukanye ndetse no mu bice bitandukanye hirya no hino mu mashyamba ndetse no mu bibaya navuga yuko mu by'ukuri havesigaho wikongera guhendwa ukundi kuko Amir Rio Estate twaje nk'igisubizo kuri wifuza kugura ikibanza cyiza mu karere ka Bugesera by'umwihariko mu murenge wa Mwogo aho guhera ku mafaranga y'u Rwanda miliyoni 1,500,000 tuguha ikibanza cyiza ahantu heza watura ukaba witegeye ikibuga mpuzamahanga cy'indege cya Bugesera si ibyo gusa kandi Amir Rio Estate tubafitiye amazu meza agurishwa ku giciro cyiza hano mu karere ka Bugesera akarusha utasanga andi nuko muri Amir Rio Estate kubakiriya bacu bamikora aringaniye tubafasha kwishyura mu byiciro akarusho Amir Rio Estate dufasha abakiriya bacu kubona ibyangombwa byo kubaka n'iby'ubutaka ndetse ababishaka tubafasha kubaka inzu bifuza badahenzwe kuko dufite abenjeniyeri bamenuje mu bijyanye n'ubwubatsi erega turi abanyamwuga Amir Rio Estate mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp ikurikira 0788846563 cyangwa 0783546566. Hamwe na Amir Rio Estate turaheza urugamba rukomeje kuba rukomeye cyane yego ubwo kandi urugamba rukaba rukomeje nanone cyumve ko mu nyengero z'umutwe wa Kanyabayonga aho n'ubundi bikomeje kugaragara neza yuko igisirikare cya FARDC kitifuza yuko bashobora gutakaza ahantu kubera yuko babona ko ari ingenzi yego ariko ndakubwiza ukuri uyu munsi agace kibasiwe ku rwego rwo hejuru n'imirwano yari ikomeye mu masaha ya mu gitondo nako gace ka Karongi nari maze kukubwira yego niba ngo ni agace mu by'ukuri kari strategique ni agace karimo n'abaturage batuye kuko ubwo kuva mu gitondo bari basutse bahunga yego
ariko na gace ubu magingo yangaya abyarangije kugaragara neza yuko intare zasarambye zigaragaza ku rwego rwo hejuru kuko zasubije bitaro byose byari byagabye muri ako gace noneho banambura ibikoresho byinshi gisirikare cya FARDC ikindi kandi kitabaye ni uko hari benshi bahasize ubuzima ku ruhande rwa koalisiyo iyobowe n'igisirikare cya leta Congo FARDC yego kuvuga ngo rero intare zasarambye ikigaragara zikomeje mu by'ukuri kugaragaza imbaraga ariko haravuga yego kuko mu bihe bitandukanye uri kubona ko bari kugenda bashinze ibintu bitero byose biri kububagabwaho nubwo ari bya bitaruikorera kubwira ariko ikimushiga ariko uburyo bari kwitwara ntabwo busanzwe ku rugamba yego kugeza ubu ngubu kubirebana n'abaturage ese abaturage byaba hari icyo biri kuba byabangizaho cyangwa se habe hari abamaze kuburira ubuzima cyangwa gukomerekera muri iyi mirwano iri kubera muri ibi bice mu birumvikana mu masaha ya mu gitondo cyane cyane niho birimo biraba bicyane kuko nk'ibice abazarondo bagira bahereyemo cyangwa se babindikiramo bajya kugaba ibitero yego akenshi na kenshi usanga baba banaharaye ari ukugira ngo gusa bashahure abaturage ndetse banashaka amanya bashaka kuba baza guhungiramo igihe baba baneshejwe ikindi kandi ugasanga hari abaturage bamwe na bamwe ubungubu noneho banatangiye gukurwa mu mazu yabo mu masaha y'ijoro kugira ngo abo bazarenga nyine bahigumire urumva rero mu by'ukuri biri kuba ari ibintu bibi cyane ku baturage byaba ari imbere y'uko urugamba rutangira cyangwa se na nyuma yaho rwatangiye yego mu byo wambwiye wabashije kumenya biri gutangwa cyangwa se amasomo akomeye yatangiye gutangwa na generali majoro Chiko Chitambwe Jerome wambwiye uti harimo style zitandukanye harimo ambushing bonding of a match disputing communication front assault flanking and hammer anvil combination of front assault and flanking mu by'ukuri si wambwiye uti ni amakuru wabashije kwakira hawe n'umwe mu basirikare ba FARDC aho kuri ubu ngubu Chiko Chitambwe ari kwitangira amasomo ese ubundi kubijyanye wambwiye uti ariko bari kwibanda kubijyanye na ambushing cyangwa se gutega ambushi ibizwi nka camouflage kuri bamwe na bamwe mu by'ukuri kuba iyi ambushing ikomeje kugenda itangwa bivuze ko FARDC itazongera kurajya igaragara yapanuye ku misozi barajya bihisha bimeze gute andi makuru wamenye kuri aya masomo ya Chiko Chitambwe niyo tugira ngo dusangize amakuru mbere na mbere namenye ubundi kuri izo nyigisho zikomeje gutangwa mu buryo butandukanye na Chiko ku rugamba yego cyane cyane aho biri gukorerwa cyane ni muri action ziri kuberaho urugamba by'umwihariko mu bice bya teritwari ya Rucunga b'ibikwanga ahafite icyasha gikomeye cyane biramufasha imbaraga zose kwigaragaza kugira ngo agire n'ibice agaruza urabizi yuko ibyinshi ari we wabitakaje yaba ari mu bice bya Rwungi n'ahandi urabizi neza ko ari we wabitakaje yego ubwo rero mu bintu ngo ari kwibandaho n'ubundi ayo masomo yose ari gutanga ari kuyaha bande ariko bwano mari shukurane alo ari kuyaha bande ari kuyaha n'ubundi abajarene ndetse n'aba FQRL tukibagiwe n'abafaridosi bamwe yego ese ni abatoranyijwe cyangwa ni SWAD idasanzwe igomba kugira akazi ikora bo ari kujya ajya mu ma axe ari kujya ajya mu makampu noneho akabakagira abo batoranya bagomba gusigara biga mu gihe abandi bagiye ku rugamba yego ese mu by'ukuri kuba kugeza ubu ngubu navuga ko bari kuragira ihene ku munsi w'isoko byo twabyitegaho umusaruro urumva nyine cyangwa bikunda bo batekereza yuko igihe cyose baboneye amasomo bagomba kuyatanga kuko nubwo ngubwo ibitarangiye kugarukaho icyo ngo bari gutanga cyane cyane bari kubigisha bashingiye ku mirwanire yabo bari guhangana nabo yego urumva rero bari kwigisha bati bo bakunda kuba bameze gutya mubona ko batwataka bameze gutya nabo bakabaye mubya mu muzajya mubigenza gutya aha nabo bakabaye muzaca hano ndetse nabo bagiye kugaza ibitero bakaba babanza kubahereza umurongo ngenderwaho
uko urugamba rwo munsi rugomba kurwanywa cyangwa se urugamba rw'ejo. Urumva ni ibintu bari gukora bitewe bagendeye imbere na mbere ku buryo bari kuneshwamo. Mu bindi wambwiye biri kwibandwaho cyane n'ibijyanye na ambushing, urambwira uti gutega ambushi nibyo bintu FRDC igiye gukora kuruta kujya kuri front line visible bagaragara abantu bababona, urambwira uti bagiye kurajya barwana bari kuri ambushi kenshi kuko n'umwanzi banganya ari byo akoresha. Si ubundi bibyo mu makuru wamenye barajya bakoresha ubuhe buryo se birajya bikorerwa mu bihe bice urumva ibyakomeje n'ubundi kugaragara yego kugira ngo mu minsi yashize mwarabibonye yuko abazarendo bahawe ikintu cyitwa amagrenade yego bigeze kukwereka amavidewo grenade bw'ubururu busa n'aho ari burebure atari nka zimwe za kera zabagamo inzembe gusa yego. Izo ngizo rero ngo nizo barimo barabona neza yuko zishobora kuba zigiye gushira ngo nta kintu kidasanzwe zikoze yego. Niko gufata icyemezo rero baravuga bati reka dutange noneho amahugurwa kugira ngo izo grenade zizashira, ariko hari ikintu zakoze nyirango urabizi muri za bushi zigiye zitandukanye usanga byibura umuntu aba yateguye ahantu hari ibiturika ndetse akaba wenda ariko amufure mu bice wenda bikikije cyangwa se biri hafi ngaho yatuze ibiturika. Ubwo rero ngo biri mu bintu bagomba kugira gute bagomba gukoresha cyane cyane. Yego bwana Mari Shukrani, kugeza ubu tuvugana Madamu Bintu Keita ndetse n'abandi bayobozi batandukanye biranavugwa ko na Madamu Suminwa Turuka maze kugera Ibukavu ahazwi nka ku kibuga cy'indege cya Kavumu bagiye kurangiza misiyo ya MONUSCO muri Sud Kivu ahari hasigaye birindira Ibukavu bigiye gufungwa ndetse n'ingabo zigende cyangwa se zi polling zikorewe withdraw. Mu by'ukuri kugeza ubwo twakitega iki muri intara mu gihe MONUSCO itabirimo, ese nibwo ho byabigiye kuba byiza? Nibwo dushobora kumva inkuru z'inshamugongo? Waduhiye shusho nk'umuntu usobanukiwe cyane ibi bice uhereye hari akamanyora MONUSCO yavuye ukagireba n'ubundi hari Kavumu naho MONUSCO yari yaravuye, twitegeke. Urumva n'ubundi ntabwo twavuga ngo MONUSCO yari ifite akamaro kadasanzwe muri ibi bice, ariko nanone ntabwo umusanzu wabo twawufata ngo tuvuge yuko nta kintu na kimwe bamaze muri ibi bice. Yego ikibabaje rero ubwo ngubwo nakubwira ni uko aba MONUSCO bagiye kugenda cyangwa bikunda umusanzu wabo hari aho wagiraga akamaro cyane cyane gufasha abaturage. Akenshi na kenshi imitwe yitwaje intwaro yagabaga ibitero. Mu by'ukuri iyo mitwe wenda banataza kubwa ubufasha mu gihe wenda n'urwo rugamba rwarangiye bagakora ibikorwa byo kuvura nka biriya babonye byatangiye gukorwa no ku basirikare, nubwo mbere babikoreraga abaturage none ndabona batangiye noneho kubikorera abasirikare. Yego ubwo mu by'ukuri rero urumva uwo musanzu uwo nguwo uragiye, ariko nanone uragiye wakabaye ugenda mu by'ukuri wenda niyo mitwe yitwaje intwaro yarahavuye. Ariko urabizi ko muri Sud Kivu naho ari imitwe yitwaje intwaro yaba ari ikomoka imbere mu gihugu ndetse yaba ari n'ikomoka hanze y'igihugu. Ikindi ukurikije uburyo hakomeza kujyanwa abasirikare benshi b'igisirikare cya Congo FARDC hagakomeza koherezwa abasirikare b'u Burundi kugira ngo bazazamuke muri Kivu y'Amajyaruguru, ariko magingo aya ngaya bakaba bakomeje kubura amayira yo kwerekeza bitewe n'uko ibice cyane cyane byo muri teritwari ya Masisi byafashwe n'intare zafarambwe. Ubwo urumva nyine byanga bikunda harazamo ikibazo gikomeye kuko abo basirikare bakomeza kurundwa muri Kivu y'Amajyepfo bazajya bakomeza n'ubundi guhungabanya umutekano w'abaturage. Rero urumva ibyo byose biracyari bibazo, niyo mpamvu bamanutswe yavuye iyo mitwe yitwaje intwaro igihari iyo deployment igihari y'abasirikare ba FARDC ndetse n'abarundi bizagira ingaruka ku baturage byanga bikunda.
Yego gano mari shukore mbere yuko dukomeza na andi makuru twerekeze sacyo tubwira ubugizi bwana bikomeje gukorwa na Wazare ndoreka dukubita amaso kuberutse gutangazwa n'ubutegetsi bw'Kinshasa kubirebana n'ibyo bagiye gukora ku mpamvu kumbaraga M23 ikomeje kugenda igaragaza. Yego n'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bukabwatangaje icyo bugiye gukora nyuma y'uko umutwe w'Inventura ugize umaze igihe waragerageje kuba wazengereza ubutegetsi bw'iki gihugu. Ibi rero nibyo byatangajwe n'umuvugizi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Bwana Patrick Muyaya aho yavuze ko igisirikare cy'igihugu FRDC kigiye gukora operasiyo ikaze yo guhashya imitwe yitwaje intwaro irwanira mu burasirazuba bw'iki gihugu. Muyaya yatangaje ibi biciye kuri televiziyo na radio by'igihugu RTNC. Yavuze ko inama y'abaminisitiri yateranye kuwa gatanu w'icyumweru gishize yemeje ko FRDC ifashijwe na Wazare Ndo igiye gukora operasiyo simusiga yo guhashya umutwe M23 mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ndetse na ADF mu ntara y'Ituri. Muri iri jambo Patrick Muyaya kandi yavuze ko FRDC n'abayifasha kurwanya M23 ko bagomba kwirwanaho mu buryo bwose bushoboka bakabohoza ibice byose M23 yigaruriye. Ibice rero byavuzwe n'uyu muvugizi byinshi bikaba biherereye muri teritwari ya Masirucuru ndetse na Nyiragongo. Yagize ati inama y'abaminisitiri yemeje ko ingabo z'igihugu cyacu zigomba kwinjira mu rugamba rwo guhashya umutwe wa M23 mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru naho muri Ituri hakarwanywa ADF. yashimangiye ibi agira ati ingabo zacu vuba ziraba zamaze kwirukana umwanzi mu bice agenzura. Nyuma y'iyo nama agana ku isaha z'umugoroba muri weekend akaba harabaye imirwano ikaze ndetse yateje n'ibyago bikomeye igisirikare cya leta FRDC. Ni imirwano yaberekanye abayonga ndetse indi mirwano ikaba yarabereye Bushukwa ndetse na Kimaka. Ni mu gihe kandi ahitwa Gashuga naho rwiriwe rwambikanye. Gusa kugeza ubu ngubu bikomeje kugenda bigaragara ko FRDC ikomeje kugenda igorwa no kurwana kuko buri mirwano yose igabizeho igitero isubizwa inyuma ndetse ikanamburwa n'ibice. Bwana Marsh ukore wakomeza n'andi makuru. Bo amayandi makuru rero ariko heri sake ku Bazarendo. Yego nibyo nari nge n'ubundi gukurikizaho. Yego akomeje kugaragara ibikorwa mu by'ukuri kuko igisirikare cya FARDC n'abagari bacyo yego bari guhora bashaka kugaba ibitero mu bice cyane cyane by'imisozi n'amabuye sake. Yego ibibabaje rero ayo makampu yose ari muri ibyo bicenda bitagenda n'ibyiza n'intare zasarambwe. Yego vanga Bazarendo bo abenshi baba bakerakera batari no muri ayo makampu aho ndetse bakanashobora kubona buri kimwe cyose kibafasha kubuka. Icyo wita gukerakera bivuze iki? Ni ukuvuga ngo ni uguhora bazenguruka batagira amakampu mazima babarizwamo ku buryo bashobora kubahereza buri kimwe cyose nyine bagomba kubona amafunguro n'ibindi. Yego mu by'uko yego nibyo birimo biratuma umunsi ku munsi bataka abaturage mu bice bitandukanye bajya kubasahura ndetse bikarangira bamwe na bamwe mu baturage bahasize ubuzima. Yego gusa nanone iyo bagize ibyago bakagera mu bice intare zasarangwe zigendera cyangwa se hakagira umuturage utabaza intare zasarangwe muri ibyo bice wenda byagabwe n'ibyo bitero cyangwa se byagiye guhungabanya umutekano niho urimo urajya wumva ukumva barakosoye bikomeye cyane kuko no kuri uyu munsi mu ijoro ry'ejo umunsi nibwo namenye yuko mu ijoro ry'ejo n'ubundi hari Abazarendo bagera kuri batatu bakomerekejwe bikomeye cyane n'intare zasarambwe ubwo babashishikanya n'ubundi baje guhungabanya umutekano w'abaturage. Yego birumvikana kugeza ubu ngubu kubirebana n'urujya n'uruza bimeze gute se abaturage kuri ubu ngubu hari ukibasha kuba yakomeza uturimo twe? Ndavuga muri ibice byegereye cyane cyane sake aho navuga ni hafi yahari M23 akaba na hafi yahagenzurwa na FRDC. Urumva mu bice cyane cyane hafi yagenzurwa na FRDC nibyo nakubwiraga Abazarendo bari guhungabanya umutekano cyane cyane w'abaturage. Gusa mu bice bigenzurwa n'intare zasarambwe abaturage ngira ngo mujye munakurikirana ibitangazamakuru byinshi cyane bya hano nubwo wenda byinshi bitanemerewe gutangaza ayo makuru ariko hari n'ibitangazamakuru mpuzamahanga mujya mwumva binyuzaho n'amajwi y'abaturage bari mu bice intare zasarambwe zigenzura
baracyari gukora uturimo twabo kubirebana na wazarendi goma twabonye general major pisa cyiri mwami nkuba guverinere wa kivu y'amajyaruguru mu etat dossierge yatangaje ko abazarendi batagomba kugendana ibikoresho cyase intwaro mu mushyi ndetse batagomba no kugenda bambaye impuzankano kuri ngo ubu bigeze he ese biri kubahirizwa ese mu byukuri nta kunanirana kuri kugenda kuba ku bazarendo urumva nako byabura duhito n'itorero duhito n'ibyo tubwira uko biri gukorwa ndetse n'uko bihagaze mu magambo arambuye bo urumva ubyo byo gutonda bikomeza gukorwamo mu buryo butandukanye yego ndakumva akomeza kugaragara n'ubundi bamwe mu bazarendo cyane cyane bakomeza kubungana izo ntwaro yego ikindi kandi mu bintu bitandukanye kugira ngo ndakubwira ubu ejo bundi bumvishije uburyo ki ejo nako ariko ni mu ijoro n'ubundi byari byatangiye bari kurasa kuri katedrali katolike ya Goma yego ubwo urumva rero ibikorwa byabo byo byose bikomeje guhungabanya umutekano aho guha abaturage ku rwego rwo hejuru biriya bisa naho byavuzwe ariko ntabwo byigeze byubahirizwa ntabwo byigeze byubahirizwa kugeza ubu ngubu igomba watubwiye ko yakomeje kugenda hazanwa buruhu rwera ese mu byukuri aba bari kuzanwa na ba military instructor zinkuko kisekedi yabivuze cyangwa urabona ko ari abantu baje kuri front line ikigaragara baravanze kuko urebye uburyo ibintu biri gukorwa yego hari abari kuza bajya mu mahoteli yego ariko hakaba n'abandi baza bajya mu makampu y'abasirikare bisanzwe yego bigaragara neza bikorera abo ngaho cyane cyane bajya mu makampu byanga bikunda ari abarwanyi ari abarwanyi yego naho kubirebana na deployment noneho y'abasirikare basanzwe aba infantry ba FRDC byo byabihagaze gute harabaheruka kuzanwa urumva muri iyi minsi biranakorwa cyane ahubwo ndetse icyo navuga wenda gusa naho ari akarusho ni uko bari gusa n'abahinduranya abasirikare bakoreraga mu bindi bice bakagenda banabazana ahangaha imbere ku rugamba ni amavugurura urebye asanzwe ariko urumva abasohoka hano muri kivu y'amajyaruguru ni bakeya ugereranyije n'abahinjiranye yego abo magingo aha ngaha gikomeje kugaragara yego ni uko n'ubundi mu bice bitandukanye bimaze iminsi biberamo imirwano hakomeje mbere na mbere koherezwa abasirikare benshi cyane b'igisirikare cya leta ya Congo FARDC yego ndetse hakaba hanakomeje kandi koherezwa abafasha babo ubwo ni ukuvuga ngo ni abasadekiye nabo bakomeje byanga bikunda koherezwa ku mirongo ya mbere y'urugamba hakomeje koherezwayo abarundi ndetse n'aba FDLR mu bice bitandukanye cyane cyane hano muri teritwari ya Masisi biragaragara neza yuko hashobora kuza kuba imirwano ikomeye yego ikindi kandi ubwo ubufatanye n'imitwe yitwaje intwaro n'ubundi ifasha igisirikare cya FARDC ikomeje kugaragara hagati yabo ndetse n'abagabo bambaye ingofero z'ubururu yego ni ukuvuga ngo ni nyuma y'uko ku munsi w'ejo ubwabo barangije kugaragara neza neza bari mu bikorwa byo kuvura inkomere zakomerekeye ku rugamba yego rero ibyo si nacyo kibazo cyane ahubwo ku mirongo ya mbere y'urugamba n'ubundi bari kumwe neza neza imbonankubone ni ukuvuga ngo umusirikare wa Bazarendo ashobora kuba ari kugendana neza bidasubirwaho n'umusirikare w'ingofero z'ubururu afite n'uburenganzira bwo kumutiza imbunda cyangwa se imhoho umugani w'abaturanyi ubwo ngubwo mbese ikigaragara ni uko bwa bufatanye benshi bakunda kugarukaho cyane cyane imiryango mpuzamahanga ndetse na bimwe mu bihugu biba bivuga yuko haba hagomba kubahirizwa amategeko mpuzamahanga ubwo barimo barabivuga ariko ikiriho cyo ni uko rwose
yeruye neza rwose MONUSCO ubwo bari gukorana mu buryo bugaragara muri uru rugamba bigaragara ko byabikwa kujya wumva ngo Wazalendo yateye abaturage Wazalendo cyangwa se FARDC bagabye ibitero simushiga bateye ibombe ukurumva neza yuko kubavuga ntabwo wasiga abagabo b'ingofero z'ubururu nyirizi yego birumvikana Bwana Karemba Mabre nawe tujyane utubwire mu bice bitandukanye azindutse avugwa mbere ko twerekereza no kuzindi ngingo ubuke bitabishije n'uko ari amashitsi ubungubu ikiri kugenda kigaragara cyane n'ubundi niho ruri nyisikaje Repubulika ko no pare gikomeje gukora buri kintu cyose gishoboka kugira ngo kigabe ibitero karundura kuri uyu mutwe w'intere z'azorambye yego zatarangwe nazo zakomeje gukora deployment mu bice n'ibindi biri gukekwa yuko bishobora kuberamo imirwano kuko igisirikare cya Congo FARDC nyuma yo gukurikirwa kuri ino axe y'urugamba ya hano hafi na Rubaya yego cyavuze yuko ngo kitari buze kwizima ubu ngubu hari barategurwa operation karundura mu bice byegerwa yabyumwere ku bice bya Bitonga na hano Bihambwe yego aho biri kuvuga yuko rwose mu gisirikare cya Repubulika ya Congo FARDC kiri gutegura special force cyangwa abahibu b'iki gisirikare yego bazafatanya n'ikitwa Wigner Group mu kagaba ibitero muri bino bice aho n'ubundi hakomeje kugenda hakomozwa kuba bagaba ibitero mu bice byinshi birengagije gukoresha abawazalendo ku bwinshi ndetse n'aba FDLR ngo kuko ku mirongo y'imbere ku rugamba bakomeje kugenda batuma urugamba ruba urwo gutsindwa bitewe ngo nuko aba bantu ngo ikintu kijyanye n'imirwano by'umwihariko ku bawazalendo bakomeje kugenda barengera ndetse ngo batubahiriza amategeko n'amabwiriza aranga abasirikare ba FARDC ngaho rwose bano bawazalendo aribo bakomeje kugenda bashinzwa yuko aribo bari kugambana kimwe gisirikare aho gikomeje kugenda gitsindwa ku rugamba ariko intere zatarangwe nazo urabona yuko zamaze kuryamira amajanja muri bino bice byegerwaya nabo bavuga yuko biteguye buri kintu cyose cyakorwa byaho kubagaho ibitero cyangwa se no gukora ikintu cyose gishoboka kugira ngo babaze umutekano cyangwa se bateze ibibazo mu bice baherereye inyuma yego Bwana Omar Shukrani ndetse na Karemba Mabre murabizi ari amakuru amaze iminsi ari gutangazwa ku ntare za Sarambwe ndetse bamwe bakavuga ko ari ibihuha abandi bakavuga ko ari ukuri kuri ubu ngubu rero ukuri kwamaze kujya hanze intare za Sarambwe zagize icyo zitangaza wenda mbere y'uko dukomeza n'andi makuru mwanyemerera nkabanza ngasomera abadukurikiye ibijyanye n'ibi byatangajwe n'intare za Sarambwe tukaza turebera hamwe uko byifashe no kuzindi axe yego ubuyobozi bwa M23 bwashyize ukuri hanze kubivugwa ku mugaba mukuru w'uyu mutwe Major General Sultan Emmanuel Makengani bikuye mu butumwa bwanditswe n'umuvugizi wa M23 akaba yarabushyize hanze akoresheje urubuga rwa X akavuga ku itangazo ryari rimaze iminsi riherekanwa ku mbuga nkoranyambaga ritangazo M23 ivuga ko ari ikinyoma ryavugaga ko General Sultan Emmanuel Makenga yasimbuwe n'undi musirikare ufite ipeti rya koloneli itangazo rikaba ryari ryarakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye muri iki cyumweru twatangiye ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa gatandatu nibwo ryagiye hanze rikaba ryarerewe risakara cyane ku munsi w'ejo kwa mbere ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa gatandatu 24 ryavugaga ko ihuriro rya AFC ribarizwamo umutwe M23 ku busabe bwinshi n'abafatanyabikorwa bakomeje kugenda bahindura ibintu ryagiraga riti ubwo busabe bwinshi bw'abafatanyabikorwa bacu umugaba mukuru General Sultan Emmanuel Makenga yahagaritswe ku nshingano ze ritangazo ryitwe AFC ryavugaga ko kandi General Sultan Emmanuel Makenga yahagaritswe kubera amakosa anyuranye arimo gukoresha nabi umutungo w'iri huriro no kunyereza amwe mu mafaranga yaryo ndetse ngo n'imitegekere y'igitugu rikomeza rivuga ko ku bw'iyi mpamvu nyuma yo guhagarika General Sultan Emmanuel Makenga hashyizwe Colonel Innocent Kaina nk'umusimbura ku mwanya
umugaba mukuru wa M23 ku rwego rwa gisirikare. Ubuyobozi bw'umutwe M23 bwamaganye ibyiri tangazo buvuga ko ari ikinyoma cyambaye ubusa nk'uko Bwana Kanyuka umuvugizi wawo yabitangaje. Aho yagize ati iri tangazo riri gucicikana ku mbuga nkoranyambaga rivuga ko ishyirwaho ry'umugaba mukuru w'ingabo rya YFC ni ikinyoma. Yakomeje agira ati iri tangazo ryahimbwe n'ubutegetsi bwa Kinshasa mu mugambi wabo wo kuyobya urari ku bushobozi buke bwabo ndetse no gushyira ukuri kubiri kubera ku rugamba. Ndetse hano Lawrence Kanyuka yavuze ko ari n'ibikomeje kuba bya muri politike, avuga ko AFC bar M23 mu biganiro by'imishyikirano batigeze bagira aho baganira kuri ingingo. Yasobanuye ko ubutegetsi bwa Kinshasa burangajwe imbere na Tshisekedi bugamije kuzamura umwuka wo kuyobya urari kugira ngo bakomeze gushyira mu kaga gakomeye abaturage ndetse n'igihugu. Yagize ati turasaba abantu bose kutita no kudaha agaciro ibinyoma by'ibihimbano, ahubwo bagashishikariza ukuri banyuze ahantu hemewe. Umuvugizi wa M23 mu bya gisirikare na Colonel Biringoma mu nyandiko ze akunze gushyira hanze kenshi akoresha urubuga rwa X akunze gutangaza ko ubutegetsi bwa Tshisekedi Tshilombo bukunda kuvuga ibinyoma kandi ko ari intwaro bakunze gukoresha cyane muri intambara ibanganishije n'igisirikare cya M23 mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Gana Omar Shukrani wakomeza n'andi makuru. Omar Shukrani, ndakumva Bwana Rio. Yego, wakomeza n'andi makuru. Bo, andi makuru rero magingo yakomeje kugaragara muri iki gitondo. Yego. Nuko akomeje n'ubundi kugaragara ibikorwa cyane cyane by'ubutasi mu bice bitandukanye. Yego. Kuko ngo magingo yaraba harantu nciye abaturage babyutse mu masaha y'isaa kumi ngo barimo basakwa n'igisirikare cya leta ya Congo FARDC. Yego. Ariko ngo bakaba babonye harimo n'abandi bagabo ngo bari bambaye amajire adasanzwe. Yego. Mu by'ukuri bambaye amabara yayo ukuntu byose bimeze, numva yuko ari demiyapu yarangije gusesekara n'ubundi muri bice byo mu mujyi wa Goma. Ariko aho ngaho ni mu nkengero, ntabwo narabikubwiye yuko narara mu mujyi indani. Yego. Ni mu nkengero, bigaragara yuko uyu mujyi mu by'ukuri cyangwa se ibi bice byose byo muri Kivu y'Amajyaruguru biri bukomeze kugenda byibasirwa n'ibyo bikorwa. Impamvu mvuga kwibasirwa yaba bikorwa mu buryo mu by'ukuri butabangamiye umuturage ari uburyo bwiza byaba ari byo, ariko ikibabaje ni uko ubwo magingo aya ngaya mu ngo icumi zafatwe nari maze kumenya. Yego. Biravugwa yuko hari abantu cyane cyane biganjemo urubyiruko bagera kuri batandatu bose bavanywe muri izo ngo, ubwo urumva nyine nuko ni ukujya kubafunga nyine birumvikana. Yego, birumvikana. Barakekwaho ngo ko bashobora kuba bakorana n'intare za Soranga. Yego, Bwana Karemba Aimable, hari amakuru ari kuvugwa ku isomo rikomeye rishobora kuba ryarahuwe cyangwa se ryarahawe Abarundi kuri Axi ya Sake Minova. Ndagira ngo tubwire ido n'ido ry'aya makuru, byagenze gute, si isomo bahawe ni irihe? Ni ukuvuga ngo Abarundi nyuma yo kurwanira mu bice byo muri ino misozi ya za Bweramana, yego, bakarwanira mu misozi yano za Muremure, mu misozi yano za Shasha, Rwamiko ndetse na Burora, yego, bakaza kuhakubitirwa ku rwego ruri hejuru. Aho nakubwira yuko ubu ngubu bamwe mu basirikare benshi b'igisirikare cya Congo FARDC, ngira ngo twanabihuza cyane n'abo basirikare b'Abarundi, Abarundi baje gutanga amakuru akomeye bavuga yuko ngo kugira gutya bakajyanwa muri ino mirambi ya Burora, aho ineza asurambwe zitegeye cyane aka gace aho ziherereye kuri ino musozi wa Bweramana. Yego. Bavuga yuko ngo batazongera gusubirayo, ngo aha hantu hakwiye kujyanwayo special force abahibu ndetse ngo n'aba basirikare ba Wigner Group, kuko niho ngo bafite imbaraga zidasanzwe zo kurwana. Yego.
ibintu rero bikomeje kugenda biteza ikibazo, ni nako kandi nanone ngira ngo hari amakuru n'ubundi akomeje kugenda agaragara kuri uno butaka yuko ngo uwitwa Evariste Ndayishimiye hari abasirikare kimwe cya kabiri cy'abasirikare baherereye kuri uno butaka ngo agiye gusimbuza akazana abandi. Yego, ariko ngo birakomezwa yuko n'ubundi ko abagiye gukurwa kuri buno butaka ari abakomeje kugenda barangwaho n'imico itari myiza irimo kugomora abandi ku mirongo y'imbere ku rugamba, ndetse no kugaragaza impamvu zashoboka izo ari zo zose zigaragara yuko n'ubundi igisirikare cy'u Burundi ntacyo kiri kurwanira cyangwa se nta n'ikintu biri kugifasha kuba kiri guhangana uno mutwe, kandi uno mutwe uri kugenda ubakubita umunsi ku munsi, kandi bikagaragara yuko n'ubundi ibituma uno mutwe ubakubita urabona yuko n'ubundi igisirikare cya Congo FARDC kiri kwita cyane kuri aba bacancuro ndetse n'abafatanyabikorwa babo akaribo bakoresha ku mirongo y'imbere ku rugamba n'abahoza rendo, ugasanga abandi basirikare bandi bihariye ku ruhande by'umwihariko n'abahindu special force imbaraga zabo ntabwo ziba ziri gukoreshwa cyane kuko n'ubundi bazibanga bikomeye intare za sarango zifite ku mirongo y'imbere ku rugamba ko bakubita batababarira. Yego, Bwana Karemba Aimable, mbere yuko Omar Shukrani tujyana Kanyabayonga akaduha update ziri kuvugwa, reka tubanze turebere hamwe iby'abasirikare icyenda ba FARDC bafunzwe bakekwaho kugurisha impuzankano z'igisirikare cya leta mu mitwe yitwaje intwaro. Yego, ubushinjacyaha bukuru mu rukiko rwa gisirikare bwatangaje ko bukomeje iperereza ry'ubucamanza kuri abasirikare icyenda ba FARDC bashinjwa gukorana n'iyi mitwe yitwaje intwaro mu ntara ya Ituri. Muri aba polisi harimo umuyobozi w'akarere ka 32 ka gisirikare, umuyobozi ushinzwe ibikoresho mu rwego rw'ibikorwa bya FARDC n'uwungirije ukorera umutwe wa 1301 ufite icyicaro Injugu. Ubutabera bwa gisirikare burabakurikirana nyuma y'uko kandi bagaragaweho gukoresha impapuro mpimbano bagaragaza ko zavuye ku buyobozi bwo hejuru, nyamara atari byo bamwe mu basirikare baregwa bakaba bafungiwe ahitwa muri Bunia. Kuko rero byatangajwe n'umuvugizi w'ingabo muri Ituri Lieutenant Jules Ngongo, akaba avuga ko iki gikorwa cy'amategeko kirega basirikare bakuru kiri mu rwego rw'ubuka kubungabunga indangagaciro za FARDC. Lieutenant Jaras yongereye ko ubutabera bwa gisirikare bukomeje iperereza bugamije gutahura abantu bose bashobora kuba bari muri aka gakundi bataramenyekana. Wakomeza Bwana Omar Shukrani utubwira Kanyabayonga byifashe gute? Kanyabayonga urebye igikomeje kugaragara ni uko akomeje gutegurwa cyane cyane intambara ikomeye mu bice bitandukanye. Yego, kuko ubufatanye nakomeje kugenda mbabwira n'ubundi ni ubufatanye barimo baragaragaza muri ibyo bikorwa byo kuvura abasirikare, ariko ni n'ubufatanye nanone mu rugamba mu buryo bugaragara. Yego, Karemba Aimable, kuri axi ya muri sake rubaya biri gutangazwa FARDC yaba nayo iri gutegura uburyo ki yahisubiza, ese mu byukuri update zari nizihe, ese FARDC yabihagaze he, iri gukora te kugira ngo ibashe kugera ku byo yifuza byo kwisubiza iyi centre ikomeye icukurwamo amabuye y'agaciro? Karemba Aimable, Omar uranyumva? Ndakumva. Ndumva Karemba Aimable ashobora kuba atari kutwumva neza, ngira ngo nawe wadusubiza. Ndakeka ubiziho FARDC ni gute iri gutegura kuba yakisubiza iki gice cya rubaya bivugwa ko ari ubukungu bukomeye bw'igisirikare cya FARDC ndetse n'abategetsi b'iki gihugu babuze, bimeze bite? Urumva ibi bice ikigaragara uburyo akomeje gukorerwa operasiyo cyangwa se uburyo akomeza kugaragara imbaraga cyane, barimo barakoresha cyane cyane ibice bya side Kivu kugira ngo bazabone ukuntu bahabwa bahazamukira. Urebye niyo sisiteme bari gukoresha mu buryo bugiye butandukanye, kuko nizo operasiyo bakomeje kugenda wumva ziri kugirwamo uruhare n'abarundi. Bigaragara yuko rero hari imigambi cyangwa bikunda yo kugaba ibitero nyine mu buryo butandukanye, gusa
nanone indare zafaramwe biragaragara yuko dushike organization yo kurwego rwejuru kuko nabo bakomeje gutiproyinga mu buryo butandukanye. Yego Karemba uranyumva? Yego ndakumva. Yego Samidia rasiyo kugeza ubu ngwihagaze gute? Ndavuga kubijyanye n'akazi kayizanye nta update duheruka kumva. Kukiri kijyanye na Samidia rasi by'umwihariko Sadeke. Yego. Ikintu kikomeje kugenda kigaragara ubu ngubu akazi kabo gakomeje kugenda gasa naho katari kuba keza. Kubera iki? Aho bigaragara yuko ku rugamba n'ubundi uburyo akazi gakomeje kuba kataba keza bashyirwa mu majwi na bamwe mu bafatanyabikorwa babo by'umwihariko abashatsi ba kino gihugu cyangwa Wigner Group ndetse na Blackwater, aho bakomeje kuvuga yuko ngo abasirikare ba SADC by'umwihariko South Africa ndetse na Malawi n'iyi Tanzania genda batubaha cyane banumva cyacu bafite uruhu rwera, aho bakomeje kuvuga yuko ngo bitwaza yuko bafite uruhu rwera cyangwa baturuka muri biriya bihugu bikomeye bagashaka gutegeka ku mirongo imbere ku rugamba. Rero aba basirikare ba Sadeke nabo bakavuga yuko batabikozwa, akaba nayo mpamvu ubona ku mirongo imbere ku rugamba. Yego Bwana Omar Shukran, reka dusore zangango ushimire cyane. Yego Bwana Karemba Mabre, nawe reka tugushimire cyane. Yego murakoze cyane.